byari kuba byiza iyo dukorera ubukwe umunsi umwe ariko ntiturongorwe n'impanga ariko tukarangorwa nk'abajama b'inshuti n'inganzi baba bavuga hehe none se musubireyo mwembi musubirana rero se munda ikire mama kijyanamo cyo nyine hari utuntu tujyanamo Yes, rango se kandi nkwifurize ibihe byiza wowe ukurikiye Jo Twins Show. Niba bitameze neza ndakubwira yuko mu buzima ntago bihora ari bibi, hari igihe kigera bikagenda neza. Byose bibaho kubera Imana. Uyu munsi nashimuse agacano ka makeya. Hey! Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze ndashaka ko aba banyarwanda kazi beza nkuko mubibona babakira nkuko basanzwe babakira babiyereka nkuko basanzwe babiyereka kundeba eh hi murawe neza turabayambiriye cyane turabayambiriye cyane neza turakuyambiriye n'umunyemo Mbe ko tubasomye. Bwabere mu kiganiro tubazaniye Sabe. Wewe muransomye. Ngaho none se mwakiriye bari bari kubareba nje ntago munye. Turakwakiriye Sabe. Wewe tureba. Turakwakiriye Sabe. Wewe. Eh? Uyu munsi ngiye kubafasha iminota mike yihuse kubera ko bansanzana ku muhanda ndi kwiruka nkabandi ati tubabarire dukora akaganiro gatoyi. Mbe kamambire twiruka. Oyi. Eh, harya. Eh. Kameramani wanyu twa nisete reka byerekane turebe. Aniwite. Anisete ntago tumushaka tashaka aniwite. Aniwi. None se reka ibi dufilime ibirenge gusa hagarara neza gutya mpinga. Murebeye ku birenge. Eh. Duhereye hano ibumoso tukareba hano. Ibya mpinga nzima ni ibihe? Bya ngwino ndebe ni ibihe. Turebye ibirenge gusa. Ibirenge by'abatwin. Eh, turesha. Turebye ibirenge gusa. Niba mubazi ibirenge bya mpinga nzima ni ibihe ibirenge bya ngwino ibiriho inkovu nyinshi ni bya gahunda ahubwo se biriho nkeya ni ibi ntanari yaradukoze mumeze neza tumeze neza cyane umeze cyane nge meze neza cyane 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 nihaye ikaze murakoze cyane hanyuma uyu munsi ngiye kubabaza utuntu tubiri dutatu by'umwihariko murabizi neza ko mfite umuryango namwe mufite imiryango tugiye kuganira nk'abantu bakuru tugiye kuganira nk'ababyeyi abantu b'ababyeyi abantu babaye baba n'abamama b'umugabo n'abagore babiri umugabo umwe mu kiganiro n'abagore babiri ese ubundi nde ufite experience nini kuturusha c'est moi qui dirige imyaka ingahe urongowe eh ni wa gatanu bro umwaka wa gatanu urongo eh ku bana banjye abo babiri umwana wanjye uyu uyu ku bana bawe bangahe mpinga nzi uyu rutse none se reka mpere kuri aka ka nshingiye kukuba mpinga nzima afite umwana umwe nkaba afite umwe hanyuma nangwe ino ndeba akaba afite babiri ubundi kugira umuntu akurikize umwana bisabi nibabaza oya ndabaza wa kubera kutarakurikiza twebwe umwana ibintu muzabikate wewe anyway anyway ndewe ditinga anyway anyway uyo umuntu akurikiza kugira ngo umuryango ukurikize bisabi bon bisaba ubwumvikane n'icyo bashaka n'intego yabo muri rusange ntago bisaba kuba wenda umwana ubona ufite imyaka 10 cyangwa hari n'ubakurikiza afite amezi 6 nka gite mu jisho iri ryabeshyira intere beshye atranta kabashyize bote diragit ayo urabeshye niba ari umunani atatu ndiye ndo basaba bavuga ngo subira yo ntamaho gahita subira aka tasubira yo kuko ntamaho yabonje ari njewe kuri njewe mba numva ari ubwumvikane cyangwa se uko abantu baba barasetinze ibintu byabo nta kintu nta protokole nta murongo nta urere umuntu akurikiza bijyana nawe ubwe hakajyamo n'ubushake bw'Imana
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Hanyuma se yicano ni yanyu si yanjye. Muraburi kingo mukurikiza. Bayobozi. Ateye. Turi kubyigaho gukora umuntu urumva biragora. Turi kwiga gukora. Imana ni yirema muraburi iki? Ubushake bw'Imana bwo butaraza. Bwa mbere mu kiganiro. Invitation y'ubukwe bwa umwana wa Anuzi. Kandi umwana iyaje mu muryango mamwungutse amaboko mugisha ibintu byose rero ahantu hava ikiza ntago agomba kuba mawa mwinganze baba bavuga hehe none se musubira yo mwende musubirana rero se munda ikire mama kijyana mo cyo nyine arutoro kijyana sebi Minganzi ma aha twinjye mu muryango uko turi hano twashinze imiryango nyagasani yaradufashije turacyayirimo kandi turacyari kumwe nabo twashakanye nabo reka mbaze uyu mukuru muri twebwe warushinze imbere yacu bisaba iki kugira ngo umuntu ufite umuntu bahuje amaraso mwebwe muhuje amaraso 99 n'ibicyenda kwijana sibyo yego yego umwe arongorwe undasigare wowe ugiye bimeze gute usigaye bimeze bite mpereye kuri wowe ubujya kurongorwa ukamusiga mu rugo wiyumva gute urumva numvaga maze ibintu bitari byo numva burashe hasi numvaga ngiye kubona ibintu hari byiza kandi numvaga mbaye selfish ariko kuko twari bujyane ntago numvaga ari cyane ariko iyo nza kumusiga mu rugo yesu we rwari kunanira pesi mbabe warize yego warijijwe n'iki nuko ansize arankunda yese warupfuye reka numva icyamurishije kuko abagenda njye mbona babyirira bakarira reka nkubwire ngiyewe ubwanjye ikintu cyandejeje mpinga yaje mu bukwe bwanjye donc we ntabwo yashaka kubona muri dote bantanga ntabwo yashaka nyine yumvaga wapi pe yumvaga se zakurongora simbizi none se numvaga nyine nzambwira ngo ncaha nanjye ncahareya kugendera icyare ahita abona boss hanyuma rero numvaga ngiye nko kumusiga hari ngompfe sinzi kuntu nabyumvaga muri ngiye ariko ari wishimye uruhande rumwe kandi rugiye kurongorwa nyine numvaga ngomba aho hantu ngomba kuhaba ngomba kuhajya ariko nanone natekereza ko musize kandi musize ahantu nawe atariho musize hahandi nzi atagiye nkaho ngiye umva nanone ni bibi none se mwigeze mutekereza ukuntu muzarongorwa mbere nyine mukira yego twarabitekereje mwabipanze gute niki cyabyishye ariko mwabipanze ari niki cyabyishye oya rero bundi bari inzozi n'izindi zose akwa kundi turota wafashe nk'intoza nk'imbunda warashe ariko abari inzozi nyine mwabipanze gute nyine mukiri bato twumvaga muzarongorwa umunsi umwe byari kuba byiza iyo dukorera ubukwe umunsi umwe ariko ntiturongorwe n'impanga ariko tukarongorwa nk'abajama b'inshuti
abantu bishuti abantu otipe binshuti nyine baziranye bavuga ati reka dushaka aba bakobwa icyarimo noneho bakazaza bajya nko tujye nko kuri date babivuganyeho bakaza batsabye nimba wazanye indabo akatavuga ati karabas tugende se kase nyine bakaba bazanyeho utuntu twose kuburyo natwe ntujye kubapangira turi bapangira oya pya kubera iki urumva njyewe nageze nahoze mfite ubwoba bwo kubyara impanga urumva nk'ubu turi impanga ibaze mbye nk'abana bane ku nshuro imwe subirayo ntamaho nawe banze ute ariyo ufite babiri usubiye rero sasaze kaza ari impanga tuganire iki gitekerezo yezu we reka twa kubitekereza nawe urazitinya ye ntanubwo nzi konda kandi uri impanga kandi ubwo se niko oya ariko ntabwo njyewe ntinya kurera pe impanga nabonye zirushye waruhije mama wawe n'abakuru banjye n'abakuru bawe hagati yanyu ninde waruhije mama wanjye cyane njye kubera iki narariraga cyane urizwa n'iki ntabwo mbizi niko bajya bambwiye ariko ndakurezwa n'ubusa nariyenzaga nacuraguye ngoyo Ine mpamvu ubona ko nyine ijigo ni ijigo Eh hanyuma gufata umwanzuro kwawe ko gushinga urugo kuko warushinze nyuma ya ngwino ndebe wamugishije inama Eh of course nitegeko nitegeko hanyuma akugira iyihe inama ugiye kurongora arambwira ngo ko kurongora biraryoha aricyo aya kirakorwa n'umugisha wawe n'umugisha urugo n'umugisha icya mbere ni uko ubona ko uwo mugiye kubakana mu birimo ari 50-50 apana 70 undi 30 ibyo byavuneka ariko niba ubona mwese mufite ubushake umwashaka undi mukashakana nta cyabo nyine icya mbere ni ugusenga ukabyereka Imana cyakabiri ukanabyegereza umutima nyine ukabyegereza no mutima ukabigiramo n'ubushake cya gatatu ukumva ko ari ibyawe nta wundi muntu yego numva wowe bikurimo uzagende kuko ahantu ndi ni umugisha nawe nakwifuriza kuhaba hararyoshye nyine gutya mukundana se hari umuntu wagiye afata umwanzuro wagiye ugira uruhare mu gufata umwanzuro kumwe muri mwebwe mu gihe mugiye gukora ubukwe cyane akakwereka boss nk'abati rero rwose ndamukunda ntabwo twigeze tugira abantu bakubwira ngo uyu nguyu uya ndavuga mwebwe hagati yanyu akakwereka sheri uti ndavivuye cyangwa hoya cyane nta hoya yabayeho igihe twerekanye abantu twadesize kubana nabo yari mbere y'uko na njye mbyemera we yabanza akumbwa ati ariko hariya ni sawa njye mbona nawe ajya navuze ati hariya ni ukuriye kubona uwakahita nkamuha igitekerezo akagitekerezaho kandi ibyo namubwiye ukabona koko ari byo ngwino ndebe ku giti cyawe mu rugo warugezemo mpinga nzima yasigaye mu rugo ntabwo namusize bamwikujyanye mu kwikururwa nawe mfite gaze gusa ahubwo nawe ari gaze nabyanye ukabitsa si yo mpamvu nakubwira ngo ko mwajyanye abantu bakurikira barabizi ugiye kurongo kukujyanye sinzi niba babizi ariko abenshi bamaze kubimenya ko yantwaye mu bitwikururwa nubwo yari imbere y'igisabo gusa wiriweho mwana nge na gaze nuko umutwikurura ninde wamuririmbiye mukuru wanjye witwa Alice bamuririmbiye iyihe ngo amahoro meza amahoro we yego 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 aha ubwo ntabwo nzi ko mwajyanye ariko nyine uko yiyumvaga kuko nabaga ndyamye mu cyumba cyanjye bwari ubwa mbere mu mateka turyamye ahantu hatari hamwe akanajyaga nibetanjye wiyumvaga gute kuba impanga yararanye n'umugabo w'uri wenyine bwa mbere mu mateka yanyu yewe yese ni ikizongereza ubu niraranye kweri kweri hariya muri gahunda mbese ubundi Jose tuvugishe ukuri
ntago ari ibintu bitera isoni kuba urumva ibi ni impanga yawe akaba n'inshuti akaba umuvandimwe famiye zirabizi wararanye n'umugabo bwa mbere mu buzima bwa mu muryango bize officially umvaga nta soni ufite urumva asinze ku nimana ibigenza isoni zikavaho oya sinze ku nimana ibigenza ukiyumva ko aho hantu ugomba kubuhari donc uwe munabikubwiyeho ewe utewumva ushaka nk'ahantu ushaka kujya noneho hari abagore bamajegeja baba ibyo bintu byarahitaye bakakubaza ibyo bintu ukatuvuga ati mana aba bantu bampfire mu rugo bakagenda ko nashaka no kubyumva noneho nkatekereza inshuti yanjye ukuntu yambwiye ati ubu sinzatwita nengera iwanjye ene se kubera iki baba we ngo mama azaza mbona yibuka hantu umwana ava none se iyo yabyukaga mwe mwarebanaga mu maso ukumva bimeze ntabwo nashakaga kubitekerezaho cyane kuko iyo mbitekereza ngira ngo nari kugira nk'agahinda ubu ugira agahinda se kubera iki ntabwo mbizi ariko nari kugira agahinda nasi ko njye nabyukaga nijoro yezu wenda bivuze nkabeshya ngo ngo ndayanguye nabi ngo ndumva icyumba ntagishaka kumbi numva nashakira kwirarana nabi ahita nigende ariko ngomba kujya nza hano ngomba kujya nza kuri iyi cano kwagiye se sibyo kwagiye se nacyo ubu ngubu nta nubwo nakora satajya heta none se mwamenyereye kubaho umuntu aba mu rugo rwe ryari rwo kumubwirana natamutarana ntabwo tubimenyere ku buryo nagiye iwabo kumara cy'umwere I'm going to go to the house. Ariko nyine numugisha gushaka abagabo batwumva batuzi baziko nyine nta umuntu utakubwiye ati ujye hehe icyumweru ninde wapfe ninde ntabwo bishoboka ndimbukana n'utwana twanjye mu cyumba kimwe haba habaye kwa mukayirera muri enteri hanyuma ngiye kubasigana aka gatopic nari nababwiye ko njyewe niyibye nitije aka gacano amasegonda makeya ngiye kubasigira agatopic mbye kuganiraho iminota itatu cyangwa ine bimera bite kurongorwa n'umugabo umwe mukarambana mugasazana nibyo mbifuriza kuzasazana nabo nyagasana azabibafashemo donc bigenda gute nawe kandi uzahorane nawe amin bimera bite gushaka umugabo umwe ukamukunda ari umwe ukabana nawe ari umwe kugeza gupfa bisaba iki ari cyo kinanira bamwe mu bafite ngo wenda bamwe zigasenyuka bimera bite nihereho ninde uyoboye deba reka mfige nemeje umuyobozi nihorende kugira ngo utarwanira mu kiganiro oya ntabwo turi burwana ahubwo buri wese arabivuga uko abyumva reka ngire umuyobozi Josette mugire umuyobozi se reka ngire umuyobozi Mpinga kubera yuko Josette ashobora kuba yararwubatse neza cyane agatekereza ko twebwe tuzazarwubaka neza cyane ndabarongoye utuyoboje inkoni y'icyuma ariko none reka umuto kuri wowe mu rugo muhe ubuyobozi nonaha ayobore akadibeti ubundi bigenda gute kugira ngo ukunde umugabo umwe nturarekera abandi icya mbere ntekereza no kugira ngo ukunde umugabo umwe ni uko urumva abari no kwiyemeza no kumaramaza icya mbere ni ukuba umukunda kandi ukamukunda urumva ntekereza ko umutima ubamo umuntu umwe urumva kuba umutima rero ubamo umuntu umwe nta nubwo bishoboka ko ushobora no kureba undi muntu icya mbere ni ukuba ukunda umuntu umwe mu gihe niyo mpamvu wanangira inama ukambwira ngo mu gihe wumva mu mutwe wawe hakirimo abandi bantu bireke hari umuntu wa nyawe hari umuntu ukunda hari umuntu uzaza akagukunda kandi nawe ukamukunda ari umwe icyo ni icya mbere kuba ukunda umuntu kuko kubana mudakundana byo ni 0-0
simbihamye giye kuri ngiye nago byanshobokera ugomba kubukunda umuntu cyo nikibe ikindi cyakabera ugomba kuba ari ari ikintu wiyemeje wiyemeje no mutima wawe n'imbaraga z'Imana niko mbitekereza kugira ngo musazane wowe ibyo bintu bigira priority ubuzima bwa kuko nabonye ko mu rushako urushako rwapfu na hantu umuntu apfira cyangwa akazokera urushako rero rwabaye rwiza ubuzima burahinduka urishimo uhora umeze nk'umuntu utagira ikibazo ariko iri urushako rwapfuye harashye uhita ubona waracuyutse warahindurije ufite ibibazo byinshi kugira ngo rero umuntu asazane n'undi icya mbere nuko wowe wowe mbere y'uko ureba n'uwo mushakanye banza gutanga first gutanga urukundo kumva ko ugiye gutanga kurusha uko uhabwa kumva ko ugomba kuba umuntu w'amakiriro kuri mugenzi wawe uko mbyumva okay njye rero ukuntu mbyumva kugira ngo usazane n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe kugira ngo murambane ntumuhaga njye uko mbyumva bihera hasi bihera mu mahitamo amahitamo wakoze amahitamo meza umuntu wawe ukumva ugukunda ukubaha mutera nk'inkunga iyo aya mahitamo wabashije guhitamo neza akaba umuntu wawe wa nyawe uhisemo bigufasha cyane kugendana muri urwo rugendo icyo bigufasha rero ni uko uhora umukeneye ni wa muntu wawe uhora ukeneye utakubeshya utagukasa utaku wa muntu utajya ugukora mu nkovu kabisa ngo ayituritse yongere ibigisebe wa muntu ubabara ukumva niwe muntu wenyine ushaka kumva wa muntu wishima ukumva niwe wenyine mugomba kwishimana wa muntu ujya ahantu ukirirwa wumva ugiye gushya kabisa kubera ko ntimurabonana ngo muvuge ibintu byinshi wa muntu ukora wifuriza ibyiza we wa muntu wawe kabisa aho rero kwera muri fondation niho bipfira cyangwa bigakirira rero iyo wa muntu ari uwawe kumwihanganira birashoboka kumubabarira birashoboka kumukunda cyane birashoboka kuko kugomba ibyiza buri munsi ahora umutekereza buri munsi ahora umutekereza kubera ko umutekereza icyiza umutekereza ikiri bumuhe umutekereza ikiri umufashe umutekereza ku bintu byose icyo nibaza rero ni uko bihera muri fondation kuramba bikazamo umugisha w'Imana bikaza kumvikana bikazamo gufashanya no gufatikanya no gufatira imyanzuro hamwe hanyuma mugahora muri kumwe mushakira ibyiza hamwe rwa rukundo rwanyu ntirusaze ntirikonje ntiri mugahora muruvomera kugira ngo rukomeze rukura ikindi impamvu umuntu atarambirwa uru rugo rumwe ntekereza ko ari imigisha ikomeza kuba mu rugo sibyo uyu munsi mushatse uri umukobwa nawe uri umuhungu ejo mwasamye ni ibyishimo bimwe ejo mwungutse umwana ejo umwana yagiye ejo yabashije kuvuga ejo yize ejo ushyizeho wa kabiri ejo wubatse inzu ejo uguze imodoka si n'ibyo gusa ubonye undi muryango nyine habamo mu rugo habamo ibintu byinshi kandi bituma uryoherwa n'urugo kurusha kurubihirwa ngira ngo habamo ibintu sinzi ukuntu Imana ibigenza ku buryo urushaho gukunda ibyo bintu kurusha uko wakumva wabirambirwa hari igihe uba muri classe guhera ku mbere kujya ku cyumweru ukumva ku wa gatanu ntibishobora kuzagera muri classe kuko nta kindi kintu ni ukwandika kandi ari amasomo atandukanye ariko mu rugo uyu munsi niba wabyaye umwana ejo azabasha kureba biba ari ibirori ibyo mu bigendereho abashe kwicara biba ari ibirori abashe kurya kibe ikirori ibintu byose habamo udushya twinshi mu rugo bituma utabirambirwa ariko kubera yuko abantu bose ntabwo babona umugisha imwe
hari n'abantu bishimye bo ntago ubyishimo byabo biba byuzuye kuko baba bafite impamvu bashatse umuryango wabo ntago uri kwaguka hari n'abantu baba bari mu rugo batarambirwana badatandukana kandi batarabyara uwo mugisha utaraza kandi bagakomeza ari ba bantu bumvikana umwakaza baba bafite n'amasasu menshi bari gukwepa kubera iyo gahunda yo kutabona urubyaro ariko nyine ni ya yamuhitamo navuze kubera yuko umuntu wawe uramukavaninga abo umugabo aragukavaninga abo umugore aragukavaninga bavuga umugore nabi ntushake no kubyumva bavuga umugabo wawe nabi ntushake no kumuha umwanya wo kumwumva kubera yuko wakoze amahitamo meza rero ikintu kigufa ntekereza ko nabo bantu kibafasha no kubera yuko bahora bumvana bahora bifurizanya ibyiza bahora bari kumwe mu bibi no mu byiza ya promesse batanze iyo kudahemukirana ya communication ihora nyine bayikavaninga bahora babyumvikanaho bahora bari kumwe bakarira hamwe bagasenga bagasengera hamwe bakishimira hamwe bwa bumwe bwabo imana iha umugisha ingo nibwo ntekereza ko bigira ibyo bishya rero barabikireya kubera yuko hari ukuntu bumvikana hari abo bazi akavuga ati ba ntabwo dufite umwana ni umugisha dutegereje nta wundi muntu kuri se wawe uduha ariko ntabwo tugomba guheranwa n'ubu buzima twibe twigendeye bakahita borera indege babandi bakajya kwikoberwa ariko bakajya kurya brochette igataga mu kiyi Ntarabera ariko kubera ko babyumvikanye kubera ko ntago umwe ari kuvuga ati njyewe ndumva twajya Dubai undi akatavuga uri ku Gaspia ibiki n'ibiki oya katamugaje ari kubera icyo ubishaka bebe wanjye umaze iminsi utameze neza umaze iminsi uri mu kazi kenshi ndashaka akaduhindure plafu noneho njye nuko nabyumvaga umva namwe muduhe ibitekerezo turabinginze mujye mudusharinga ibitekerezo icyo mushaka ko tubakorera niba hari n'impanga muzi mutubwiye tuzitumire tuzibabarize ibibazo si ibyo n'impanga gusa n'umuntu mukunda murabona sabet kwa mubazaniye mu minsi iza turabazane n'abandi hakomeze hasi stay tuned stay tuned tuzabanezeza cyane koko so turabashimiye mukomeze mugubwe neza mukomeze mube hano musharinge mubwire n'abandi baze we turabakunda nari mfasha adakorwa Imana ibahe umugisha rata we love you njye sinitonze bye